Agace k'uyu munsi karavuga ibyabaye bigatuma abatutsi basaga 25,000 bicwa muri Kiliziya ya Kibeho muri Nyaruguru, naho bari bahungiye muri Kiliziya no mu mazu atandukanye ya Paruwasi babashije kwirwanaho mu gihe cy'iminsi ibiri, ariko hatumijwe Interahamwe ndetse n'abajandarume baturutse muri segiteri zituranye na Kibeho, bituma kwirwanaho kw'abatutsi guhagarara. Aka gace karavuga ubwicanyi butandukanye mu bice bitandukanye by'igihugu, ndetse kakavuga inkuru y'uburyo abatutsi batereranwe n'abihaye Imana ndetse n'abayobozi. Ubwicanyi bwakorewe abatutsi ku itariki 14 Mata 1994. Jenoside yarakomeje mu zahoze ari prefegitura za Kigali Ngari, Gikongoro, Kibuye, Kibungo na Cyangugu. Ku Gikongoro ahitwa Imaheresho mu rusengero rwa ADPR ku matariki ya 13 na 14 Mata abatutsi barahiciwe bicwa n'Interahamwe ndetse n'abajandarume bari bahamagajwe na burugumestre wa komine Rukondo Didas Hategekimana afatanyije na Pasiteri Emmanuel Hakizimana wayoboraga itorero rya ADPR Maheresho. Barabanje bica umupasiteri mugenzi w'umututsi witwaga Evariste Rwabihinda. Uwo munsi kandi mu rugo rw'ababyeyi bo wari Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi Nzamurambaho Frederico wari na Perezida w'ishyaka rya PSD ku rwego rw'igihugu, hiciwe abatutsi bari bahahungiye bahizeye imbaraga n'ubuhungiro kubera ko bumvaga nta uzabasangayo. Ubwicanyi bwakorewe Maheresho bwayobowe nk'uko twabivuze mu kanya na burugumestre Didas Hategekimana wakatiwe igifungo cya burundu n'inkiko gacaca, afatanya na Munyambuga Jean Baptiste wari perezida wa MDR muri komine Rukondo, akaba yari yaranabaye burugumestre w'iyo komine asimburwa na Didas Hategekimana. Hajyamo kandi umuhungu wa Munyambuga witwa Twagiramungu Jean, akaba ari wari umukuru w'Interahamwe zo muri komine Rukondo. Hakaba harimo uwitwa Kagimbura Martini wari umwarimu, akaba ari vice perezida wa MDR muri komine Rukondo. Joel Munyandinda wari umugenzuzi w'amashuri abanza. Bikorimana Gaspard wari umwarimu. Nyagatare Cyprien wari umwarimu. Hakizayezu Jean, Magezo Nesfor, uwitwa Bukiya Alphonse, Gashugi Damiani, Ntahompagaze Antoine n'abandi. Ibi bikerekana ko ubwicanyi bw'Imaheresho bwagizwemo uruhare n'abayobozi mu nzego zose, uhereye kuri ba burugumestre n'abayobozi mu nzego z'amashuri. Uwo munsi kandi ku ruganda rw'icyayi rw'Imata mu karere ka Nyamagabe nanone hiciwe abatutsi bari bahungiye muri urwo ruganda rw'icyayi rw'Amata, babanza kwicwa bashinyaguriwe cyane. Hakaba harabaruwe abagera kuri 380 banubakiwe urwibutso muri urwo ruganda. Ababigizemo uruhare ni cyane cyane sous-préfet Biniga Damiani wabaye icyamamare muri jenoside mu karere kose ka Nyaruguru. Hazamo Ndabarinze Juvenal wari umuyobozi w'uruganda rw'Imata, Mugirangabo Sirasi wari burugumestre wa komine Rwamiko, Hakizamana Ildefonse wari perezida wa MDR Power muri komine Rwamiko, Surgumwe Sylvestre wari perezida wa MRND, Muriro wari perezida wa CDR muri komine Rwamiko, na Museruka wari OPG wa komine Rwamiko n'izindi Interahamwe nyinshi. Nanone bikerekana ko ubu bwicanyi bw'Imata bwabaye ku itariki 14 z'ukwa 4 1994 bwayobowe n'abari abayobozi, uhereye ku bayobozi b'uruganda bari barangajwe imbere na Ndabarinze Juvenal wari directeur general warwo. Uwo munsi kandi ku itariki 14 Mata 1994 habaye iyicwa ry'abatutsi bari bahungiye kuri segiteri Gati i Rwamagana. Abo batutsi biciwe mu murenge wa Gati mu karere ka Rwamagana, ubwicanyi buyobowe na Rutagengwa Jean Marie Vianney wari umukuru wa MRND. Niwe kandi wakanguriye kwica muri Gati yose, akaba yarayoboye Interahamwe zabanje kumusaba gusatura umututsikazi witwaga Konsesa Mukandori ngo barebe uko ubwonko bw'abatutsi bumeze. Bahita bamuca umutwe baramubaga, kimwe n'umugabo we witwaga Rwabukeramiheta nabo bamutsinda aho ngaho. Bari bafatanyije ubwicanyi n'abitwa Yosua Bigabiro, Kagubari, Nibivugire n'uwahoze ari diregiteri w'amashuri ya Gati. Yicwa ry'abatutsi kandi ku iyo tariki 14 Mata 1994 ryabereye mu Birambo mu karere ka Karongi. Abatutsi bahiciwe bakaba bari bahungiye mu kigo cy'ishuri cy'abene bikira mu Birambo, bagabwaho ibitero byari bigizwe n'Interahamwe biyobowe n'abasirikare n'abajandarume, bari bahagarikiwe na burugumestre wa komine Bwakira Tarisisi Kabasha. Abo batutsi bicishijwe imbunda, bicishwe imipanga, amacumu, grenade n'ibindi, hakaba harishwa barenga 5,000.
ikindi ni uko abicanyi batwitse imirambo myinshi bakoresheje esanse ndetse baje kuzana n'imashini zo gucukura ibyobo byo kujugunyamo imirambo hafi y'ikigo cy'ishuri. Nyuma y'uko imirambo ibaye myinshi cyane bacukuye ikindi cyobo hafi y'ishuri ryitwa urumuri, imodoka z'abacuruzi zikaba arizo zatwaye imirambo zijya kuyijugunya muri ibyo byobo. Kuri iyo tariki nanone ya 14 Mata 1994 iyicwa ry'Abatutsi ryakorewe kuri Paruwasi gatolika ya Kibeho mu karere ka Nyaruguru. Interahamwe zifatanyije n'abategetsi zahiciye Abatutsi barenga 25,000 bari bahungiye ku Kiliziya ya Kibeho no mu mazu ya Paruwasi gatolika ya Kibeho. Abatutsi babanje kwirwanaho bifashishije ibikoresho bari bafite, bashobora guhangana n'igitero cyaje cyo ku itariki 12 z'ukwa 4 1994 barakinesha. Interahamwe za Kibeho zagiye gushaka abandi bicanyi bazifasha, zibigeraho ku bufatanye n'abategetsi bakuru bo muri sous-préfecture ya Munini bayobowe na sous-préfet Damien Biniga. Bagiye bazana abajandarume n'interahamwe zivuye Mata, zivuye mu Ruramba, muri komine Mudasomwa n'ahandi, bakoresha amasasu na za grenade mu kubarimbura. Igitero cyatangiye saa 7 z'amanywa kugeza nimugoroba. Padiri Pierre Ngoga wari padiri mukuru wa Kibeho yasabye Abatutsi bake cyane bari barokotse ubwo bwicanyi kureba uko bahungira Burundi, nawe afata abo yarashoboye mu modoka ye abajyana i Butare, aza kwicirwayo n'abasirikare atanzwe na mugenzi we w'umuhutu Padiri Anakreti Sebahinde nawe uvuka Kibeho. Mu bicanyi ruharwa bayogoje Kibeho twavugamo sous-préfet Damien Biniga twakomeje kubona mu bwicanyi bw'ahantu henshi, burugumesitiri wa Mubuga Charles Nyiridandi, uwayoboraga Rwamiko Silas Mugerangabo, Juvenal Ndabarinze wari umuyobozi mukuru w'uruganda rw'icyayi rwa Mata, agronome Bakundukize Innocent wakoraga mu ruganda rw'icyayi rw'Imata, waje no kugirwa burugumesitiri wa komine Mubuga muri jenoside hagati, Padiri Emmanuel Wayezu wayoboraga urwunge rw'amashuri Marimerisi rwa Kibeho, wari umuganga assistant medical Mutazihana Nathanael, Kayigamba François Xavier wari umuyobozi ushinzwe amasomo mu rwunge rw'amashuri Marimerisi, Karekezi Fabian wari ushinzwe discipline muri iryo shuri rya Marimerisi, Fatikara Muhoro Misidas wari umwarimu muri iryo shuri, umupolisi witwa Gatanazi Saba n'abandi. Kuri iyo tariki ya 14 Mata 1994 iyicwa ry'Abatutsi kandi ryakorewe mu murenge wa Munyiginya mu karere ka Rwamagana ahitwa kuri Sayi, hakaba hari ahantu hari ihuriro ry'insinga z'amashanyarazi agaburira akarere ka Rwamagana. Muri 1994 habaga uburinzi bukomeye bukorwa n'abajandarume. Jenoside itangiye Abatutsi bari batuye aho mu Nyiginya bahungiye kuri icyo kigega cy'amashanyarazi bahizeye umutekano, kuko bari bazi ko abaharinda nabo babarindira umutekano. Hagati y'amatariki 10 kugeza kuri 12 z'ukwa 4 1994 hari hamaze guhungira Abatutsi benshi barimo abana, abagore n'abagabo, abahiciwe bose bakaba bari hejuru y'ijana. Bagabweho igitero mu ijoro ryo ku itariki 14 z'ukwa 4 1994 bicwa n'interahamwe ndetse n'abasirikare bafatanya n'izo nterahamwe. Kuri iyo tariki nanone iyicwa ry'Abatutsi ryabereye mu murenge wa Kibungo mu karere ka Ngoma. Kuva mu gitondo nka 2 igitero cy'interahamwe zitwaje intwaro zitandukanye cyinjiye mu bitaro bya Kibungo gisohora Abatutsi bari bahihishe bahereye kuri maternité, bagenda babicaza munsi y'igiti cyari gihari aho bitaga mu Muduha kugera saa 4 z'amanywa. Icyo gihe ntibishwe, ahubwo bagira ngo bamenye uko bangana baze kugaruka biteguye neza kubica. Ahagana saa 9 z'amanywa nibwo interahamwe zagarutse zitangira kubica, babateramo amagrenade bahereye mu bari bahungiye ku biro bya komine Birenga. Bwarakeye tariki 15 z'ukwa 4 igitero kiyobowe n'interahamwe ruharwa yitwaga Cyasa ishyiraho amakipe ajya kwica ahantu hatandukanye, bahera mu bitaro byahitwa Rukira, bajya kuri ekonoma diocese ya Kibungo n'ahandi henshi. Interahamwe zarimo kandi witwa Shumbusho, Birasa n'abandi zigenda zigamba uko zakoze ubwo bwicanyi kuri komine Birenga no muri ekonoma generale. Abo mu bitaro babiciye bajyaho urwibutso rwa Kibungo rwubatse ubu ngubu, barimo abitwa Maria wo kwa Gatare na murumuna witwaga Nyirankware, bari abakobwa ba Gatare, harimo kandi Mukankuranga n'abandi bari bavuye Kazo na Karama. Wakoze kuba kuri iki kiganiro, tubwira icyo ugitekerezaho unagisangiza abandi.